hagize undi musore urabizi ko nta wundi muhungu wava watwara umutima wanjye nka Lewis ibyo rero byo gusa ntabwo nshaka uko tubwihutisha nshaka tube tubwigishe nk'inyuma pe nyine kubwiye mpamvu ko aricyo Nana arimo kukubaza niyihe mpamvu urimo nyamara mama ibintu birakomeye Trisha niwe muntu twavuganaga ubukwe twapangaga ibintu byose wumva ubishyushyemo none igihe kirageze niwe uri kuvuga ngo ubukwe babigeze kuri mama ntabwo ngende kwanga ubukwe nabyo ntabwo ndi kwanga ubukwe mama uzi se ngende kugira ngo ubukwe buzagende neza sibyo ibintu tubitegure neza ku murongo gake gake ikintu ku kindi kintu ku kindi niba mvuze gushaka ubukwe tubwigize nyuma naho ubundi nta kintu nyamara ibitinze birapfa ushatse wabimenya ukabishyira mu bikorwa byitwa n'iki se buriya nta wamenya ntiwabura inkokobotsi ubu ngubu yari yarakwinjije mu rukundo tutabizi iyi filime wiri gureba ndetse iyi filime yitwa The Homeless Girl abantu benshi bakomeze kuyiyama bakomeje kuvuga ati wapi ntabwo twakongera kuyireba gusa hari ikintu kimwe utayimenyeho nawe ushaka uri kumva ndi kuvuga amateshwa cyangwa se ndimo ndavuga ibihuha ariko ntabwo wamenya neza impamvu yabiteye utabanje kumva ibi bintu ngiye kuvugira muri ino filime. Iyi filime The Homeless Girl ni filime yashyizwe kugira ngo itume abantu benshi nyine bamera neza ndetse hagiye n'ibyo bakundamo ndetse bagire n'ibyo bakuramo ariko ibyo bintu bakuragamo ndetse n'ibyo bakundamo ntabwo byaje kuba byagwira abantu benshi ndetse hari n'abantu benshi batangiye kujya bavuga ati ewa ni sibi ni ibiki abantu benshi barikanga ndetse niyo mpamvu usanga abanyabwenge bamwe baravuga ati ntabwo twakongera kureba ino filime ahubwo tugiye kuba dushaka izindi filime za make ziciriritse tukaba tureba ese ni kuyihe mpamvu ndetse nawe urabizi ko uno munsi ushobora kuba urimo uribaza cyangwa se urimo urayireba wibaza impamvu itari gusohoka cyangwa se irimo iragenda itinda ariko rimwe ibibazo runaka bimwe biratuma ino filime igenda itindamo ese urashaka kubimenya tuza ngiye kubikubwira neza. Filime The Homeless Girl ica kuri Press Vision Films aho muyibona buri munsi ku isaha y'isasaba ariko hari akandi kanone ko tugiye no kwibandaho ako kabazo niko gatuma noneho ino filimi inakunda gutinda ugasanga isotse amasaha yayo yarenze ese ku kabazo nakahe tujye kukaganiraho ndetse tumenye n'igituma abantu benshi bagira ubwoba. Mugenzi wanjye uretse kugira ahantu ujya kandi subscribe kugira ngo ujye umenya amakuru atandukanye ndetse ujye unamenya ibintu byose by'ingenzi uba warahishwe. Tubaye hano ku isi tumeze nk'abahishwe iyo udafite amaso cyangwa se udafite ubwenge biza kurangira ababufite babugucishijemo ndetse nawe ukaza kuba wahahombera. Rero guys ndabizi shatana ashaka kuri kugushaka ati wikanda subscribe cyangwa se wikanda like kugira ngo ubutaninza n'ikindi kiganiro cyaguhindura utazacyumva ariko nyine nimba wumva rwose wemera Imana ushaka kuganza satani noze kugenda udakanze subscribe na like. Reka dukomeze rero. Ino filime The Homeless Girl abantu benshi bakomeza kugenda bananyandikira ndetse banakomeza kwikuma Press Vision Films bababwira ati bimeze gute abite byanyu kumuri kubona rwose mwe muragenda mutwifuriza ibintu bibi ese ni ukubera iki abantu benshi muragenda bavuga bino byose ndetse barimo baragenda bagira n'ubwoba kuri ibi bintu haba ari kuyihe mpamvu nanjye ndatekereza ndavuga ati ewana reka mbyuke nkora research reka mbyuke mbaza amakuru bose bambwire ndetse ngomeze no kubatangariza ariko uno munsi nayabonye nibwo ngiye kubabwira neza. Filime The Homeless Girl ni filime pe yarakunzwe cyane usanga no mu gihugu cy'u Rwanda iri ku mwanya wa mbere wa kabiri ndetse no ku yindi myanya itandukanye myiza ya mbere ariko utibagiwe n'ibyo ngibyo no mu gihugu cy'u Burundi usanga ari filime ikunzwe cyane niko kugaragaza yuko no mu gihugu cy'u Bugande Kenya na Tanzania ndetse n'izindi sub-region duturanye zose usanga filime The Homeless Girl ari filime imwe iragenda ikundwa cyane ndetse inagenda ihabwa amashyi menshi. Uyu munsi ntabwo ino filime iri bubure gusohoka kuko iri busohoke ku isaha y'isasaba cyangwa se inarenzeho kubwo cya kibazo ndi bubabwire. Rero guys ino filime yaje gutuma rero n'abandi bantu benshi bayitekerezaho baravuga ati ese filime imwe iragenda ikundwa cyane filime imwe ibyamamare ni kuyihe mpamvu ikundwa cyane. Muri buka biganiro nakoze bwa mbere cyangwa se ibindi biganiro nagiye nkora kuri ino filime byaje bibabwira yuko filime The Homeless Girl yabaye filime y'ikirangirire iba filime ya mbere iba filime igenda gutwara ibikombe iba na filime rwose igituma ngikundwa cyane ngari uko ngo ikoreshwa n'abakinnyi b'ibyamamare ikina ibintu byiza cyane ikina nyine ukabona ko iri nakina ubuzima twisangamo ndetse ikaba inakina ikoresheje amashusho meza. Ibyo ni ibintu byabere byibanze byatumaga filime ikundwa ndetse ikaba inakinirwa igasohokera ku rubuga nkoranyambaga cyangwa se kuri channel ifite abantu benshi bagomba kwisunika bikagituma ikundwa cyane.
nimba warabonye ino filime uburyo yatangiye, mbere bakoraga filime y'umukire w'umumiliyoneri bakayishyira kuri iyi cano, ndetse ino filime yamara gusohoka ugasanga abantu n'ubundi bayishimiye, ariko bamaze gushyiraho igitekerezo cy'uko filime umukire w'umumiliyoneri irangiye, ahubwo bagiye kuba badevelopa indi filime nshyashya ariyo yitwaga The Homeless Girl. Filime The Homeless Girl abantu benshi ntabwo bayishimiye, wasangaga abantu benshi muri comment babamenyesheje bati tuzasohora filime yitwa The Homeless Girl igiye gusohoka vuba. Abantu benshi rero bakavuga ati wapi, ntabwo dushaka ino filime, ntabwo turi kubonamo abakinnyi twari dusanzwemo, ntabwo turi kubonamo Cedric, ntabwo turi kubonamo ntabwo turi kubonamo uwo bita Gihozo cyangwa se Shalom, ntabwo turi kubonamo uwahoze ari papa Reise, cyangwa se n'abandi bakinnyi ba Kami n'abandi batandukanye bakinnye muri filime y'umukire w'umumiliyoneri. Icyo cyatumye rero abantu benshi batayikunda, wasangaga comment nyinshi zivuga ati ntabwo tuzayireba, ntabwo tuzagira iki. Ariko ikintu nanone cyaje gutungurana, filime yaje gusohoka mu minsi mikenya, filime yaje kumara nk'iminsi 2 ifite abantu bayireba 52,000 ndetse na 7 kuzamuka gutyo hagati aho. Urumva ko ari abantu bakenya cyane ugereranyije n'uburyo filime ndetse n'uburyo ino press visual films ikunzwe gukundwa cyane. Ntago bano bantu bari benshi barutwaga nuko bari gukora filime yitwa za filime zirangira nyine za movie irangira apana kuvuga ngo ni episode. Rero bageje nabo kubatera ubwo bagira ngo kuko ibyo abantu babandikiraga ari ibya nyabyo, baravuga ati si ibyo batwandikiye kuko ntago ari ibya nyabyo cyangwa ni ibya nyabyo. Babitekereza ndetse baravuga ati reka tugire icyo tubikoraho. Filime The Homeless Girl episode ya mbere yatangiye Arisa nyine mubona yuko ari mu buzima bushaririye, wabonaga ko episode yakinanwe ubuhanga ndetse n'ubunararibonye, ariko byaje gutuma n'ubundi ari filime ije kuboostinga igira kure, ndetse binatuma aho usanga abantu benshi banayikurikiye, ariko bayikurikiye mu minsi mikenya imaze kubagaragariza ko nta cyizere cyo kuba hari aho yagira. Rero abantu benshi bakomeje kubimbaza, reka ngomeze mbibabwire. Gusa today uno munsi urimo urasanga n'ubundi abantu bakiri kubitekerezaho, ndetse n'abanyabwenge bagenda babyibazaho, ariko uno munsi ngiye kuba nahishura ibanga bibabwire byose. Rero ino filime The Homeless Girl ni filime ikuzwe pe, ngira ngo nawe urabibona yuko ari filime ureba ikakubera nk'ikiyobyabwenge, ku buryo uba wumva ari filime wareba episode ya mbere, episode ya kabiri utayireba ukumva bikuriye mu bwonko. Ni iyihe mpamvu se ino filime yaze kugira ikiyobyabwenge ndetse ikanakubata? Ese filime yaba yigisha ibintu byiza cyangwa se ni ibintu bibi? Yabishaka kukurimbura cyangwa se yabishaka kugukiza? Kimwe byose muri kimwe ushaka kumenya, cyangwa se kimwe muri bimvuze haruguru uri buze gusobanukirwa, nimba ishaka kukurimbura, nimba ushaka kuguhitana, nimba ushaka ndetse kugukiza cyangwa se kukurokora. Kimwe muri ibyo. Ndetse nimba ushaka nawe kuba wamenya amakuru menshi, ntuze kugenda udakanze subscribe. Ndi kubinginga kuko muri abantu b'ingenzi, muri abantu banjye, ngiye kubivugaho neza nitonze. Noneho mutuze tugiye gutangira, noneho mwihangane kandi mumbabarire. Ndetse nimba utazi impamvu mba naje mbabwira bino bintu, uri buze kubimenya ku munota wa nyuma, ndibuze kubibwira noneho mumenye uwa nyawe uwo ndi we. Rero filime The Homeless Girl guys, ngira ngo murayizi, ni filime nzi cyane, mubare ko nagiye mbivuga cyane, ariko icyatumye no filime abantu benshi bayibazaho, abanyabwenge benshi bayibazaho ngo ni filime ngo yaje kuboostinga ngo yinjira n'amafaranga menshi. Ikindi hanyuma abantu bayitinyaho ngo bayitinya ko yuko ngo ari filime ikomeje gukundwa cyane, ndetse ngo ikaza no guhindura imitima y'abantu benshi. Ngaho usanga ngo abantu benshi mu rubyiruko, abana batonya bavuga ati reka njye kuri The Homeless Girl icyasohotse. Ikindi kandi ngino filime nta nubwo igiheza, ni filime umwana yareba nigire ikimuhungabanyaho, ni filime umwana yareba nigire ikintu imubangamiraho, ndetse n'umuntu mukuru akayireba bikaba ari mahwi nagire icyaba, kuko ni filime isoka nibagaragaze byibura handi filime nyinshi dukunze kubona hano bashyiramo ibintu bimeze nkaho ari iby'inda cyangwa se ugasanga nyine bashyize hano ho kuryamana, kandi aho hantu ntago haba hakenewe ku mwana, kabone nubwo babikora ariko nyine nubone amashusho bya nyabyo, ariko ukabona yuko bari mu gitanda ari ibyo baduhishe kuri kamera bayikuyeho. Ariko ino filime ntago yoyo ijya ibikora ibyo, ntago ijya ibikora, banze yo yibifata nk'igihano. Ni ibintu byiza rero bituma n'abana bayikunda cyane. Rero impamvu naje kubabwira ujye nabyutse cyane, mbona abantu bakorana na Satani, cyangwa se abantu bakorana na Satani benshi, na Shitani yarakaye cyane ati ibi ni ibiki, ati ntabwo dushaka ko nyine ukora ikintu cyiza, usanga umwanzi wawe, usanga Shitani yarakaye avuga ati ese ko ndi gukora iki, ko mbona abantu barimo barakora ibintu byiza bandwanya, n'ikindi bukore kugira ngo ino filime nyirandure mu bantu.
rero satani yatangiye gutangiza gahunda nyine zo kugenda aca intege ino filimi, aca intege umuntu uyireba, ndetse namubwira ati ibi bintu urebamo hano ntubikomeze kugira ngo ukomeze rwose ugere kure kandi cyangwa ube mu buzima bwiza. Rero niyo mpamvu jyewe nakakubwira ati wikumvira satani mugenzi, nimba hari igihe umba wumva ino filime kuyireba rwose ari ibintu bibi, cyangwa se ukanayireba ukumva urimo uratukana abantu, numenye ko satani yatangije uwo mushinga kandi nawe ugiraho ari wowe bimufashije. Ndakwinginze rero gukomeze ubirinde satani. Rero jye nabibonye abantu bakorana na satani muze kugenda ku ma Facebook yanyu muze kwandikamo ijambo mukanya rero babwira mu gitero cyanyuma muryandikemo, muri buze kubibona nibwo muri buze kubona yuko noneho ibintu byahagurukiwe, makona yuko filimi none hari ya nyayo. Filimi yaje kuba yagaragaza yuko ari filimi irimo igenda yigisha abantu ndetse ikanafasha gukwirakwiza ivugabutumwa ndetse no gufasha abantu kwihangana, igatuma abantu benshi rero batangira kuvuga ati reka tuyirebe. Rero ibyo ngibyo iyo abantu benshi barareba ibintu byiza usanga shitani abirakariramo, kuko usanga rino filimi rwose gutongana nabyo birimo gake, usanga abantu batongana ari bake ndetse nta n'ibirimo, uretse kuri Honorine twigeze kubona abangamira Alice, ariko twaje kubibona yuko byavuyemo ahubwo yanamusabye imbabazi ajya mu murongo w'Imana. Rero ibyo nibyo satani arimo arashaka kugarura, ahubwo reka tubirwanye. Kubirwanya rero nta kundi ni ukuza muri komenti ugatokesha satani, ndetse ukaza no kuvuga nyine ibintu bituma satani agera kure cyangwa se ahungira kure filimi, cyangwa se ajya kure y'ibintu byiza Imana iba yashatse kuduha ku meza yacu buri munsi. Rero muvandimwe, nagira ngo nkushimire wowe uba wafashe umwanya ukaza hano kuri iyi channel ukumva amakuru y'ingenzi yose. Nanjye sinjya sinzira habe na gato, ahubwo mba mbashakira amakuru y'ingenzi yayandi yatuma mumererwa neza. Kugenda udakoze subscribe rwose no kwica igihango ndetse ni no kwica gahunda, ntukabibure rero no kwica gahunda niba uri umwana w'Imana. Rero reka dukomeze. Nari nababwiye ko ndi bubibwire ku munota wa nyuma, nari nababwiye ko ndibabwire byose ntacyo mishe. Jye nitwa Jogisine Rami, ntago nje kugenda njye kuba nababwira ukomeze. Jye rero nitwa Jogisine Rami, I am from Kigali to anyone anywhere. So ntago rero ndi umuntu utekereza ko mubi cyangwa se ndi umuntu mubi cyane, ahubwo ndi wa muntu ushaka kuza kukubwira ibintu byiza ndetse ushaka no kurokora abatari bakenya. Jyewe rero ndi mukuru cyane, I have 26 years old. Nimba ushaka rero kuba wamenye neza, wanyandikira kuri WhatsApp yanjye wakandika 0738808009, 0738808009. ushaka ndetse no kuzajya ukora umenya ijwi ryanjye cyangwa se umenya byinshi cyane, ntago wagenda hano kuri channel udakanda subscribe, like na comment. Waba udukunda cyane ndetse unakunda Press Vision cyane, ukundamo Alice, ugakanda like ndetse na comment. Rero mugira ibihe byiza, mbifurije kumererwa neza, satani naze kugera ku mugambi wiwe, kandi nagira ngo dukomeze tumurwanye. Nimba